nemera Bibiliya yonyine nta n'ikindi nemera, ariko byo benshi bahuriraho ni Bibiliya na Korani ko babyita bitagatifu. ubwo uvuye ngo nawe rero ugiye kudusobanurira ukuntu Korani utayemera kuko urumva wowe Bibiliya. Uyu munsi tugiye kuganira ku bitabo by'Imana cyangwa ibitabo bitagatifu, Bibiliya na Korani. Mbese bihurira hehe? Mbese bitandukana gute? Mbese byavuye he? Byaje ryari? Byaje gute? Waruvuze ngo ni ibitabo bitagatifu Bibiliya na Korani. Ese nta bindi bitabo bibaho bitagatifu? Kuri bo umusozi ni Imana, inyanja ni Imana, inka ni Imana, inzoka ni Imana, igiti ni Imana, buri kintu cyose ni Imana. Igihe rero igitabo byanditsemo rwose nabyangora kucyita gitagatifu. Wowe ubyemera ute? Uremera ko Bible ari igitabo gitagatifu cyangwa urahamye ko Korani ari cyo gitabo gitagatifu cyonyine? Korani yo ni igitabo kirimo amagambo y'Imana kuva ku ntangiriro kugeza ku iherezo, ni Imana gusa yonyine ivuga. Bishop nk'umuntu wenda wize yabisobanuye neza, ndakeka wenda n'abamukurikiye batazongera kuvuga ko Bibiliya ari igitabo, ahubwo Bibiliya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Uyu munsi tubujurije idini yanyu y'Ubuyisilamu, dushyizemo impano zose kandi tubahitiyemo ko Ubuyisilamu. Avuze yuko Yesu yavuze ngo ni nge dini ry'ukuri, ngo kuko yavuze ngo ni nge nzira ukuri n'ubugingo. Wowe icyo ngicyo urakivugaho iki? Ni mpamvu rero noneho ntemera ko Korani cyaba cyaravuye ku Mana. Niba benshi banabyizera n'akazi kabo. Biriya byo Korani igice cya 2 yavuze ngo muri Bibiliya ngo harimo ngo inyandiko. Ubu se ko tuzona muri Korani ho, reka turebe inyandiko ziri muri Korani. Kuba Korani yarahawe umuntu umwe gusa, uretse no kujya muri Bibiliya n'uyu munsi akenshi ikintu cyemejwe n'abantu barenze 2 nicyo n'amategeko akunda guhagarara bati abantu 2 bahamije ikintu byanga byakunda ni ukuri. None Korani igaragaza ko ari Muhammad wenyine nta wundi. Ese ubwo wowe wahamye utukabihagarara kuko mu by'ukuri ari Imana yavuganye nawe, kandi Bibiliya igaragaza ko hari abantu batandukanye mu bihe bitandukanye mu myaka 1600 Bibiliya ariko isa nkaho byarangiye byayo ikuzuzwa, kandi bakaza bahuza abantu 40. kubera iki uko uhagarara cyane kuri Korani yahawe umuntu umwe we waje akifatira abantu bose akavuga ngo nge ndemeza ko ari Imana ivuganye nanjye? Wowe urabihamye uturabihagararaho uti? Ubwo nitwagira kuri Bibiliya mukakenera kuhambaza, ndabereka aho Bibiliya yavuze uko Muhammad azazana n'igitabo, ukambwira uti rero washingiraho uvuga ko igitabo cy'umuntu umwe n'igitabo cy'abantu benshi kandi banditse ibisa. Ntabwo banditse ibisa, kugira ngo umenye ko bidasa ndagira ngo Bishop aze gufata Bibiliya ye asomere, nahabona umenye ko ndi kubeshya. Hari aho wavuze ugaragaza ko Injili uyemera, kandi Injili uvuga ko ni Matayo, Mariko, Luka ndetse na Yohana, ariko gusoje ugaragaza ko muri iyo Injili harimo igitabo cyashyizwemo kandi kitari icy'Imana, ahubwo ari abantu babyongeyemo. Ahubwo byumve neza, Ivanjili ya Matayo na Baruka ntago ari bo bazanditse, n'abantu banditse barabibitiriye. Urazemera se? Nzemeramo amagambo y'ukuri arimo nkuko nabikugaye y'Imana n'abahanuzi, ari byo bahimbye. Kitse tugiye mu mateka, buriya abantu nta hantu na hamwe muri Bibiliya yera bigeze bahanura Korani, nta naho bahanuye Muhammad. Bari bitabo byakuwemo, ahubwo se byakuwemo Korani. Uriya Uthman ajya gushyira Korani zari 25 zidahuje, amateka niko avuga Korani, izindi azitwikasiga zimwe. None aravuga ahubwo ngo Bibiliya ngo niyo ngo bitabo basaze ngo bidahuje. Uthman atwise 24 asiga zimwe, ati bahuriye kuri imwe, n'ubu baraho bavanga bose. None ibyo agiye kubihimbira kuri Bibiliya, ibyo ni bifitirano naho byanditse. Mose nawe azaba ahagaze n'abantu be, Aburahamu nawe n'abantu be, Dawidi nawe n'abantu be, Nowa nawe n'abantu be, Loti nawe n'abantu be, Muhammad nawe n'abantu bose, na Bishop nawe tuzaba turi kumwe ari inyuma ya Muhammad. Bivuga ngo Yesu azaza ku munsi w'imperuka n'abantu yari kumwe kiriya gihe, nabo ahagaze imbere yabo berekwa Injili cyangwa Ivanjili, berekwa amategeko yari yarababwiyemo. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese, guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi. Nawe nshuti yanjye aza kwambika ikamba. Reka twongere tugusuhuze nshuti mwene data mukundwa ubana natwe kuri iki biganiro bitambuka kuri Iron TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'Ubwami bw'Imana. Turabifuriza amahoro y'Imana aho muri hose, kandi turabifuriza guhirwa mu byo mukora. Imana ikomeze guhira imirimo y'amaboko yanyu. Turasuhuza abanyarwanda mwese muri hano mu gihugu cy'u Rwanda, turasuhuza abari muri East Africa, turasuhuza abari mu bihugu bitandukanye bya Afrika, tukambuka hakurya y'amazi magari mu Burayi, Amerika, Aziya ndetse no muri Australia. Mwese mukomeze kugubwa neza kandi Imana ikomeze gusubiza kwifuza kwanyu. Tubifurije umwaka mushya muhire wa 2023, kugira ngo Imana ikomeze kubiyereka muza umwaka mwiza, umwaka w'ububyutse, umwaka wo gukunda Imana, umwaka wo gufashanya no gushyikirana, umwaka wo kurindwa muri byose mu ruhande rw'umwuka ndetse no mu ruhande rw'umubiri, kandi Imana ikomeze kubana namwe. Ngira ngo turagarutse imbere yanyu, muri kuhabona abakozi b'Imana
nanone mwongeye kuhabona umuntu wambaye ingofero n'ikanzu y'umweru, ntabwo ari ubwa mbere mumubonye ariko nyine ngira ngo ni ubwa kabiri agarutse kuri Ayaroni. Bushize twavuze ku kiganiro cyiza cyane abantu bakunze, banditse amakomenti meza kandi banavuga ko ikiganiro cyari kiryoshye. Ni nayo mpamvu twongeye kugaruka kugira ngo twongere tuganire. Noneho nagira ngo mbabwire ngo ubu tugiye kuganira noneho tuva imuzi ibirebana n'ibintu bikomeye. Ahandaje mbahe barababwira ibyo tugiye kuganiraho, ariko turi kumwe na Bishop Rutagengwa Augustine, tukaba turi kumwe na Plana akaba ari imam. Bushize twari twaganiriyeho rero turi kuvuga ku birebana n'Imana ya Korani ndetse n'Imana ya Bibiliya. Abumvise ikiganiro n'abataracyumva mwagiye mukajya kumva, ariko uyu munsi dusa nkaho tugiye kuvimuza ibintu neza kugira ngo ari abayisilamu basobanukirwe ukuri nyako, ari n'abakristo basobanukirwe ukuri nyako, tumenye Imana twizeye iyo ariyo, n'uwo dukwiye gukurikira, hanyuma ari we dukurikira kugira ngo tutazarimbuka, dukize ubugingo bwacu. Reka twakire Bishop kugira ngo asuze abadukurikiye, hanyuma aduhere na imamu nawe asuhuza abadukurikiye kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ndabashuhuje mwese mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana abane namwe. Muri kumwe na Bishop Rutagengwa, mbahe kaze muri iki kiganiro kandi mbifuriza umwaka mushya muhire wa 2023. Imana ibahe umugisha. Ya imamu murakomeye cyane. Turakomeye. Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aduteze amatwi n'abaturebesha amaso yanyu mwese turabashuhuje tugira tuti mugire amahoro n'imigisha by'Imana. Muri kumwe na Ustazi Abdul Karim Plana, kaba ariwe mugiye kuba muri kumwe muri iki kiganiro. Ya Ustazi uraza kongerejwe kugira ngo abantu barusheho kumva cyane. Niro Mana yacu, Mana nziza, Mana igira neza, Mana ikiranuka, niwe Mana wenyine. Turagushimira kuri uyu mugoroba, tugushimiye kino kiganiro turimo kuri Ayaroni TV, tugushimiye bose bateze amatwi kuri uyu mugoroba. Reka mwami kino kiganiro cy'umumaro cyo kwimfabusa, n'abatwumva bose mwami bacyungukiremo, kandi icyo twifuriza bose no kuzagira ubugingo buhoraho kugira ngo tuzabane nawe iteka ryose. Turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umucunguzi wacu, amen. Ya Bishop, ngira ngo niwe ujye kutubimburira. Nkuko twatubivuze ko mugiye kutubwira insanganyamatsiko tugana uyu munsi, nanze kuyivuga kugira ngo ari mwe muyivugira. Niki tugiye kuganiraho uyu munsi? Uyu munsi tugiye kuganira ku bitabo by'Imana cyangwa ibitabo bitagatifu, Bibiliya na Korani. Mbese bihurira hehe? Mbese bitandukana gute? Mbese byavuye he? Byaje ryari? Byaje gute? Waruvuze ngo ni ibitabo bitagatifu Bibiliya na Korani. Ese nta bindi bitabo bibaho bitagatifu? Ndumva bino bitabo byombi ari by'isi yose ihuriyeho, ariko hari n'ibindi byitwa bitagatifu byitwa, ariko nge ntemera ko ari bitagatifu. Hari nk'icya abahindu kirimo bitabo nka Ring Veda, kirimo n'ibindi bemera imana nyinshi. Kukita gitagatifu byangora, kandi kivuga imana nyinshi. Bara nabo twita pantheists, abasenga imana nyinshi. Kuri bo umusozi ni imana, inyanja ni imana, inka ni imana, inzoka ni imana, igiti ni imana, buri kintu cyose ni imana. Igihe rero igitabo byanditsemo rwose nabyangora kukita gitagatifu. Hari n'iby'ababuza n'ibindi byose, kuko ibitabo byose bakiza imbere babyita bitagatifu. Hari ndetse n'ibindi n'ikintu cy'abamomoni bavuga ko bemera Bibiliya yacu yose, Isezerano Rishya n'irya kera, hakabaho n'indi Another Testament, irindi sezerano ngo ryahawe na marayika yitwa Moroni, Angel Moroni, ririmo ibitabo 15. ngo Moroni singo ngo akivanye ngo munsi y'urutare ukuntu. Urumva n'iri myizerere yindi nacyo bakita gitagatifu. Ubwo bakigendera hari byitwa bitagatifu ariko atari bitagatifu. Icyo tuzi bitagatifu abantu benshi ku isi bahuriraho ni Bibiliya na Korani. Ubwo nibyo bitabo abantu benshi bahuriraho, abenshi bavugamo Imana imwe rwose, atari imana nyinshi z'ibiti n'ibindi rwose. Hanyuma rero ni iki wowe noneho uvuga sasa ku birebana na Bibiliya ndetse na Korani? Duhere kuri Bibiliya, wowe urayivugaho iki? Oh, haleluya. Bibiliya ni igitabo cy'Imana, ni igitabo cyiza cyane. Mpere ku ijambo bwaryo Bibiliya. Ijambo Bibiliya riva mu ijambo ry'Ikigiriki Biblos, risobanuye ibitabo. Kuki cyitwa ibitabo kandi ari igitabo kimwe? Bibiliya hahuriyemo ibitabo 66.
ibi bino bitabo biri muri Bibiliya byanditswe mu gihe kirekire cy'imyaka igera nko ku 1600. Bibiliya ni igitabo cyanditswe n'abantu barenga 40 babayeho mu bihe bitandukanye mu myaka itari imwe, kandi ugasanga nta uhushanya n'undi. Ahubwo ukibaza ni gute igitabo cyanditswe mu myaka igera ku 1600 kidahushanya, uwo mu 1600 adahushanya n'uwo mu 100, adahushanya n'uwo mu 1000, adahushanya n'uwo mu 400 cyangwa 300. Nuko umwanditsi yari umwe nyakuri, kuko Bibiliya iravuga ngo abandikaga bose babaga bayobowe n'umwuka wera w'Imana. Reka ngire n'umurongo nsoma w'itangiriro ntangiye gutangiriraho mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero, haragira mu gice cya mbere, kabiri rwa Petero mu gice cya mbere ku murongo wa 19 kugeza 21, haravuga ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, kandi muzamukoze neza nimuryitaho, kuko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuze umwijima rigakesha ijoro, rikageraho inyenyeri yo mu ruturuturu ibandurira mu mitima yanyu. Ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanurwa uko umuntu yishakiye, kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibivuye ku Mana bashorewe n'umwuka wera. Impamvu rero ari abantu bose benshi barenga 40 banditse Bibiliya batigeze bahushanya ngo umwe avuga ibyo ndavuga ibyo, ugasanga barahuza bose, nuko bose babaga bashorewe n'umwuka wera. Uwabaga bashorewe n'umwe ntabwo bagombaga guhushanya. Bibiliya ni igitabo kirimo ibice bibiri bikuru, isezerano rishya n'isezerano rya kera, rifite ibitabo 66, rifite ibice 1193. Uwo mwuka wera yagiye ahumekera abantu batandukanye, harimo abatambyi, harimo abahanuzi, harimo intumwa n'abandi bantu benshi Imana yagiye ikoresha nk'uko Imana yagiye ibishaka. Kandi nanone usomye mu rwandiko rwa kabiri rwa Timotheo, igice cya 3 umurongo wa 16 akavuga hati, ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitsi afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Ibyo rero icyo nshaka kuvuga, Bibiliya ni igitabo cy'Imana cyahumetswe n'Imana, cyanditswe mu myaka irenga 1600, cyanditswe n'abantu barenga 40, kandi ntawushanyije n'undi, kuko n'ubundi bose babaga bashorewe n'umwuka wera w'Imana. Nicyo namvuze nonaha kuri Bibiliya. Waduhera Brana kugira ngo nawe atubwireho gatoya kuri Korani, uburyo Korani ari igitabo gitagatifu. Ese gitagatifu icyo si Igiswahili? Gitagatifu ni gitagatifu si Igiswahili, muri Igiswahili? Ubwo ni igitabo cyera. Ni igitabo cyera, nicyo Kinyarwanda cyiza. Korani ni gute nayijemo ikitwa igitabo gitagatifu cyangwa se igitabo cyera? Urayivuga iki Korani? Kuko turashaka kureba ibi bitabo neza, nyuma yaho tukazabona kwinjiramo imbere, turebe kuki byitwa ibitabo by'Imana, ibitabo byanditsemo impumeko y'Imana, bikaza gutuma abayobotse kimwe n'abayobotse ikindi batahurizaho, ugasanga ntago bumvikana, kandi byose ari Imana imwe yabitanze. Icyo dushaka kureba none, mwebwe uravuga iki kubirebana na Korani? Murakoze cyane. Icyo mvuga kuri Korani ni igitabo cyaje gihawe intumwa Muhammad, Imana imuhe amahoro n'umugisha. Ntago cyaje ari igitabo cyanditse, ni amagambo mareka Gaburiyeli cyangwa se Jibril yaje abwira Muhammad ihishurwa rya mbere. Hanyuma Muhammad yari afite abanditsi bakandika iryo hishurwa ku magufwa, ku bibabi by'itende, ku mabuye no ku mpu n'ibindi.
Korani yamanutse buhoro buhoro igihe cy'imyaka 23. Ntabwo ayo magambo Gabriel yayamanuriye icyarimwe. Kikaba ari igitabo gihagaze ku muntu umwe, ntabwo gihagaze ku ntumwa nyinshi, ni ku ntumwa imwe gusa. Ariyo yahishuriwe icyo gitabo, ariyo yahishuriwe ayo magambo agenda yandikwa. Hanyuma Muhammad amaze kwitaba Imana, kubera ko yahishura afite imyaka 40, apfa afite imyaka 63. Bivuga ko Korani yamaze imyaka 23 ihishurwa, ayo magambo yakira. Muhammad rero yasize ayo magambo ya Korani cyangwa se iryo hishurwa rya Korani ryuzuye. Ngeze naho Korani ivuga ngo al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Uyu munsi tubujurije idini yanyu y'Ubuislamu, dushyizemo impano zose kandi tubahitiyemo ko Ubuislamu cyangwa se kwicisha bugufi bibabera idini, bibabera inzira. Ubundi Islamu bisobanura kwicisha bugufi, inzira Islamu bisobanura kwicisha bugufi, idini bikavuga inzira. Iyo bavuze ngo idini ya Islamu bavuga ngo inzira yo kwicisha bugufi. Ninde wicishwaho bugufi? Ni Allah, ni Imana imwe gusa yonyine yaremye isi n'ijuru, ni yonyine abantu bagomba kwicisha bugufi. Islamu bisobanura inzira yo kwicisha bugufi. Islamu bisobanura kwicisha bugufi. Iyo bavuze ngo idini ntabwo ari ijambo ry'Ikinyarwanda, ni ijambo ry'Icyarabu, bisobanura inzira. Ni nkuko Yesu yigeze kubwira abantu ngo ndi inzira y'ukuri n'ubugingo. Mu Cyarabu ana dinu rihako, ndi dini ry'ukuri. Mu Cyarabu tubyise gutyo. Yesu yaravuze ngo ndi dini y'ukuri, bivuga ngo ndi inzira. Allah rero yabwiye Muhammad muri Korani, abwira abayisilamu n'abandi bose batari abayisilamu ko abahitiyemo ko kwicisha bugufi bibabera inzira. Waraditu lakum al-islam dina, bahitemo ko Ubuislamu babera iki? Babera idini, bahitemo kwicisha bugufi ko bibabera inzira. Hanyuma Muhammad amaze kugenda hagiyeho umuyobozi witwaga Khalifa Abubakari ni wasigaye ayoboye abayisilamu. Hanyuma haza kwegeranwa bya bipande cyangwa se bya bice byagiye byanditswe ahantu hagiye hatandukanye, babishyira hamwe, babirundira ahantu hamwe, ntibyakomeza gutatana. Ngo ni nkuko wenda wasiga bimwe byanditse hano, ibindi byanditse hano, ibindi byanditse hano, none barafata babishyira ahantu hamwe. Iyo musahafu ibikwa ku mugore w'intumwa y'Imana witwaga Hafsa. Ku gihe cya Uthman ibn Affan, ubwo ni Khalifa wa gatatu, kuko nyuma ya Abubakar habayeho witwaga Khalifa Omar, yamaze imyaka 12. Nyuma haza Khalifa Uthman. Ku gihe cye rero urumva ni umwaka hafi gwa 14 Muhammad yaragiye. Ya Korani, abantu bari batangiye gusoma Korani mu buryo bugiye butandukanye, kandi Korani Allah yaravuze ngo Korani twayimanuye mu rurimi rw'Icyarabu rusobanutse. Bivuga ngo Korani nta rundi rurimi bamo, Korani ni amagambo y'Icyarabu gusa. Ariko icyo Cyarabu ntago ari ururimi rw'Abarabu b'Imaka cyangwa bo muri Arabia Saudite cyangwa bo muri Kuwait cyangwa baheye. Korani n'umwarabu ajya kuyiga, umwarabu nawe arayiga. Na Muhammad yarayigishwaga na Jibril na Gabriel, yarangiza nawe akayigisha abantu. Nawe yarabanzaga akayiga, Gabriel akayimwigisha, soma. Yamara kumwigisha ko Muhammad ntabwo yari yarize. Gabriel niwe wamwigishije, ibyo amwigishije akamubwira ati noneho ngaho bibwira abantu. Yamaze kubyiga, yamaze kubifata, akabyigisha abantu. Aho niho Korani yihariye kuri Muhammad, kuko ntiyari yarize. Ntabwo yari umuhanga wenda ngo yarahimbye ngo afite doctrine no guhimba, nta bumenyi bwo guhimba yari afite, kuko ntiyari yarize. Hanyuma iyo Korani yamanutse muri ayo magambo, Icyarabu gisobanutse. Muhammad akakigishwa na Gabriel, nawe akakigisha Abarabu bari aho ngaho. Ntabwo Korani umwarabu yakifata ngo agiye gusoma, ngo agiye kuvuga Korani, ngo agiye gufata Korani ngo agiye gusoma, arayiga. Bigaragara ko niyo mpamvu rwitwa ururimi rutagatifu rwihariye, ni ururimi Imana yamanuye
iruha Muhammad. Iyi ni Qur'an, ntago ari iki cy'abarabu cy'abarabu cyo gisanzwe umuntu avukana kivuga, n'umwana nicyo bajya ku ishuri yiga nkuko tuvuga ikinyarwanda n'ibindi, ariko Qur'an umwana uvuga icyarabu ajya kuyiga. ubwo se bagiye kwiga urwo rurimi, abagiye kwiga urwo rurimi rwa Qur'an, kwiga Qur'an nyine kugira ngo urwo rurimi rumenye, kugira ngo abashe kuyisoma. Buriya ntago umwarabu utarayize yayisoma. Yavuga icyarabu gisanzwe ko ntabwo yasoma Qur'an. Reka tuvuge wenda ko harimo ubwo buhanuzi Muhammad yahawe, ariko ikibazo mfite ururimi narwo nta wundi muntu wapfa gufata ngo ahita rusoma, ntabwo ururimi arwumva. Oya, buriya Qur'an urabona iyi empire yacu irimo wenda abanyarwanda, irimo abarundi, irimo abantu bita abahanga za Tanzania, abaha n'ahangaha mu nkiga za Uganda. Bariya uvuze bakumva, ariko harimo bimwe batumva, batamenya icyo bisobanuye. Ndimo ndavuga mu Barabu. Ubwo ndi mu Barabu. Mu Barabu nabo ururimi rwabo rw'icyarabu bagiye batandukanije. Ururimi rwabo rw'icyarabu ntago baruhuriraho 100%. Buriya muri Misiri icyarabu bavuga ntago gihura 100% n'icyo muri Arabia Saudite, ntigihura 100% n'icyo muri Kuwait. Nkuko hano tuvuga ikinyarwanda, abarundi bakavuga ikirundi tukumvikana. Muri Kongo naho bavuga ikinyarwanda, abanyamurenge tukumvikana, ariko ntabwo baba bari kuvuga icyitwa ikinyarwanda originali. Nubwo ikinyarwanda originali, ubwo ushaka kuvuga ikinyarwanda arava muri Kongo aze kige, umurundi aze ayige, umuhangaza aze yige, ariko ntibibujije ko iyo umuhangaza avuga numva, nanjye navuga kumva, ariko ntago yumva byose, kuko hari amagambo amwe ashobora kuba yamucika. Uko niki cyarabu kimeze. Ushaka kuvuga ngo noneho rero icyarabu kiri original ni Qur'an rero iyo ni icyarabu original, umwimerere Muhammad yahawe, akajya yigisha niki n'Abarabu. Yari yigishwaga nawe akayigisha Abarabu Qur'an, icyo cyarabu. Nicyo kintu rero abantu batari basobanukiwe. Abantu bari bazi ko icyarabu ari ururimi rw'abaturage b'Imaka bahari. Oya, icyo kirantunguye. Hanyuma Muhammad kugiye twari turi kugiye cya Khalifa Uthman, usigaje iminota 2. Abantu bari batangiye kwandika gusoma Qur'an mu nonto mu buryo bugiye butandukanye, bashaka kuvanga mu zandi mizi wabo gakondo cyarabu kiwabo gakondo. Khalifa Uthman ateranye inama y'abasangirangendo cyangwa se abigishwa ba Muhammad, bemeranywa ko ya Qur'an Muhammad yasize bayituburamo nyinshi. Uyu munsi tugeze mu buryo bw'ikoranabuhanga bwa photocopieuse. Icyo gihe rero photocopieuse ntizabagaho, ahubwo habayeho kongera kwandukura basubiramo bya bindi byanditse, noneho barabitubura biba byinshi. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi nibyo bikiriho. Allah aravuga ngo muri Qur'an 15 ku murongo wa 9, aravuga ngo inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafizun, nitwe twamanuye uru rwibutso Qur'an kandi ni natwe tuzarurinda. Bango rero Qur'an yamanutse ari urwibutso ruza kwibutsa ababayeho mbere yuko Qur'an iza, bari bagiye amategeko y'Imana, bari baravuye kuri kamere y'umwimerere Yesu yasize abigishije, kamere y'umwimerere yo gusenga Imana imwe Mose yasize yigishije na Abraham n'abandi. Qur'an rero niyo yari misiyo yayo, nkuko Imana ivuga ngo walaqad ba'athana fi kulli ummati rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Nta community yabayeho y'abantu uretse ko twayoherezagamo intumwa izibabwira ngo ni mugaragire Imana imwe, mugaragire Allah wajtanibu at-taghut, mutandukanye n'ibigirwamana n'ibyo abantu bita Imana bitari Imana, n'ibyo abantu basanisha n'Imana. Muzasenge Imana imwe gusa. Imana yaremye isi n'ijuru. Hanyuma rero ukavuga uti ngiye kurikije ubumenyi bwose nzi, ibyo bingaragaza ko Qur'an ari igitabo cyera cy'Imana. Qur'an ni igitabo cyera cy'Imana kubera ko uwakimanuye ari we Allah. Yaravuze ngo iki ni igitabo cyubashywe kandi kitagatifu, kandi tuzanakirinda, nta n'ukuri nta kinyoma kizakigeraho. Bivuga ngo Qur'an kuva yabaho kugeza uyu munsi ntabwo irahinduka. Iriho kode, Allah yashyizeho kode. Abayahudi bagerageje kuyihindura yarabananiye. Imana avuga ati noneho niba muvuga ko iyi Qur'an yahawe Muhammad ari ibintu by'ibihimbano yihimbiye, nimwandike igisa nayo amasura 10, birabananira. Nyuma Imana iraza iza kongera kuborohereza, yaravuga ati noneho nimwandike isura imwe, igice kimwe, kirabananira. Noneho Imana igeze iravuga ngo noneho nimwandike
igice kimwe gusa cya Qur'ani ngo amasura imikarago umukarago umwe gusa mwandike ayimwe imeze nka Qur'ani. Abarabu b'icyo gihe byarabananiye. Ni impamvu Qur'ani ari igitabo cy'Imana kandi igitabo cy'ukuri kirimo ukuri n'urumuri kandi cyaje gihatse ibindi bitabo byose. Reka tugaruke noneho Bishop, mbere yuko wenda agira icyo avuga ngenda ndashaka kugira icyo mubaza. Urumva ko Prana hari ijambo avuze, avuze yuko Yesu yavuze ngo ni nge dini ry'ukuri, ngo kuko yavuze ngo ni nge nzira ukuri n'ubugingo. Garagaje ko idini ari inzira nyine umuntu aca bimugeza ku Mana. Wowe icyo ngicyo urakivugaho iki? Icyo yasobanura ururimi rw'icyarabu ko inzira mu cyarabu ari idini. Icyo nta kibazo kiri muri ibyo. Ko Yesu ariwe dini y'ukuri, n'ubundi yavuze ati munkurikire ntawe uzajya mu ijuru ntamujyanye, ahubwo batamukurikira bafite ibibazo byinshi cyane. Ngo rero gusa abantu bakamukurikira ko niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, kandi ati ntawe uzajya kwa data ntamujyanye. Hari akantu hongeyeho tuvuga ibintu by'ibitabo, ngira ngo kaba ngombwa ko n'ubu twavuze ko byanditswe n'igihe cyandikiwe. Bibiliya ni igitabo cyanditswe mu ndimi zikomeye ebyiri. Isezerano rya kera ryanditswe mu rurimi rw'igiheburayo, irishya ryandika mu rurimi rw'ikigiriki. Niba aribyo nakongera kubyona navuze, ibindi tugenda twongera nk'uko ikiganiro gikomeje. Kuvuga rero ngo Yesu yaravuze ngo nige nzira y'ukuri, nige nzira n'ukuri. Ntabwo ari inzira y'ukuri, nzira n'ukuri. Nige nzira n'ukuri n'ubugingo. Ati mu cyarabwo byakaba ati nige dini ry'ukuri n'ubugingo. Ibyo rwose genda byemera ko Yesu ko ari nzira n'ukuri n'ubugingo. Kandi avuze ati ntawe uzajya kwa data ntamujyanye, ntawe uzakanajya mu ijuru atari jye umujyanye. Ibyo rwose ibyo ndabyemerera 100%, ni nabyo nigisha ko Yesu ari nzira n'ukuri n'ubugingo, utamukurikiye ahubwo yahombye. Reka mbaze Prana, mumereze mikrofone mubaze. Ko Yesu yavuze iri jambo ko ari we nzira ukuri n'ubugingo, wowe ukabanda biyamaje kuvuga ngo yavuze ngo ni nge dini ry'ukuri. Hari ahantu Muhammad muri Qur'ani yaba yaravuze nawe icyo kintu? Qur'ani yose iza yemera intumwa zose zabaho kuva kuri Nowa kurinda ugera kuri Muhammad. Hanyuma Yesu kuvuga ngo ni inzira y'ukuri, ndaje nsubiza ikibazo cyari ko reka mperaho Bishop aravuze. Yesu kuvuga ko ari inzira y'ukuri, nasomye muri Qur'ani 5:15 aho Imana ivuga ngo, Allah avuga ngo waraqad ba'athana fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Buri umma, buri community yose twayoherezagamo intumwa ibabwa ngo ni musenge Imana imwe. Iyo Mana rero izo ntumwa zavugaga, uwemeraga kuzikurikira yabaga arokotse. Hariho umma community ya Yesu, ibe yabayeho. Habayeho community ya Musa, Mose, ibe yabayeho. Bari bafite igitabo cya Taurati cya Tora. Hazaho community ku gihe cya Yesu, ubwo nawe niri community bagira igitabo cyitwa Evanjiri, ariyo Injiri mu cyarabu. Yesu aragenda bivuga ngo Yesu azaza ku munsi w'imperuka n'abantu yari kumwe kiriya gihe nabo ahagaze imbere yabo berekwa Injiri cyangwa Evanjiri, berekwa amategeko yari yarababwiyemo. Ntago abantu ho kugihe cya Mose bazaza kugihe cya Yesu. Mose nawe azaba ahagaze n'abantu, Aburahamu nawe n'abantu be, Dawidi nawe n'abantu be, Nowa nawe n'abantu be, Loti nawe n'abantu be, Muhammad nawe n'abantu bose. Na Bishop nawe tuzaba turi kumwe ari nyuma ya Muhammad. Muhammad niwe waje nyuma. Bivuga ngo iyi community turimo, iyi umma turimo ubu ni kugihe cya Muhammad, ntago ari kugihe cya Yesu. Yesu rero ubu ni nk'uko abantu babaho kugihe cya Yesu bo bakavuga ngo twebwe turakurikira Mose, bakanga gukurikira nde Yesu. Oya, ntago ari byo, bagombaga gukurikira Yesu kuko ari we wari icyo gihe. Hanyuma Yesu nibavuyeho ubwo haje nde? Bango Yesu yari inzira y'ukuri n'ubugingo kuri abo bantu b'icyo gihe. Biri kumvikana. Hanyuma Yesu muri Qur'ani 61 ku murongo wa 6 muri surati Safa yaravuze ngo ya bani Israeli, yemwe bayisiraheli. Kuki yakoresheje ijambo bayisiraheli? Nuko ubutumwa bwa Yesu bwari bugenewe abisiraheli. Bitandukanye na Muhammad, ubutumwa bwe bwari bugenewe abisi yose. Yemwe bayisiraheli mwe, ndi intumwa y'Imana y'ukuri muri mwebwe, kandi mbanahamiriza n'inkuru nziza y'intumwa izaza nyuma yanjye, ismu Ahmad. Iyo ntumwa yitwa Ahmad ibn Muhammad uzaza nyuma yanjye. Yesu yarabivuze. Qur'ani 61 ku murongo wa 5. Ni Qur'ani irabivuga. Bibiliya ugiye gusoma
naho usangamo ubwo nitwagira kuri Bibiliya mukakenera kuhambaza ndabereka aho Bibiliya yavuze uko Muhammad azaza ko azazana n'igitabo. Ubwo rero bivuga ngo niba Qur'an iriho kandi Yezu yarasize hano ko hari intumwa izaza nyuma ye, iyo ni umma yindi. Bivuga ngo abantu bo kuri icyo gihe rero cya Muhammad bagomba nayo kumukurikira kugira ngo Muhammad babere iki, ababere inzira izabageza kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Ariko muri Qur'an nta birimo ko Muhammad yabivuze nk'uko Yesu yabivuze kari we nzira ukuri n'ubugingo. Ntabwo yenda buri jambo rya Bibiliya rizaza ryanditse nk'uko irya Qur'an ryanditse, ariko ikigamijwe n'ubutumwa. Niba Muhammad avuga ngo ngewe ndi intumwa kuri mwe mwese, ndi intumwa kuri mwe mwese, nza mpamya ibyambanjirije mbere yanjye. Wanasoma Qur'an 2 ku murongo waho 136 Allah arabwira Muhammad ngo wahawe idini nka ya yindi yari yarahawe Ibrahimu, yanzira na Musa ariwe Mose, na Yesu na Isa ariwe Yesu, ngo kandi iryo dini ntimuzaritanukaneho. Iyo nzira yo gusenga Imana imwe nkuko nabigaragaje muri Qur'an 5:15 ubutumwa nyamukuru bw'intumwa bwari ukugira abantu ngo musenge Imana imwe, na Yesu ariyo Mana yasengaga. Dutukira mbere ko Bishop tumusubiza afite byinshi kuvuga, ndakubaza ikibazo usubiza cyo Bishop twatangiriyeho. We yavuze ngo ngewe nemera ibitabo bitagatifu bibiri, avuga ati Qur'an ndetse na Bible. Wowe ubyemera ute? Uremera ko Bible ari igitabo bitagatifu cyangwa urahamye ko Qur'an ari cyo gitabo bitagatifu cyonyine? Mumbajije ikibazo kiza kandi murakoze. Bundi kugira ngo igitabo cyitwe gitagatifu kigomba kuba ari igitabo cyoherejwe n'Imana. Urugero, Tora ni igitabo Imana yahaye Mose, amategeko yahaye Mose. Zaburi ni igitabo Imana yahaye nde? Dawidi. Cyo ni igitabo gitagatifu cyavuye ku Mana. Injili ariyo Ivanjili ni igitabo cyahawe Yesu ariwe Isa. Qur'ani ni igitabo cyahawe Muhammad. Bibiliya rero biragoye ko navuga ngo ni igitabo gitagatifu cyangwa se si igitabo gitagatifu, ahubwo bisaba kumenya ngo Bibiliya ni iki. Nkuko pasteur yabyivugiye, Bibiliya yanditswe n'abantu 40 nkuko yabivuze, kandi mu bihe bitandukanye. Bibiliya rero irimo ijambo ry'Imana, aho usanga Imana ivuga nduwiteka ikavuga. Hakabamo igice cya kabiri cy'intumwa n'abahanuzi, aho bahanuzi ba Isaya bavuga, ba Yohana bavuga, aho Yesu avuga tubone bwo bugingo buhoraho, ko mumenye Imana mukamenya ko nanjye ndi intumwa yayo. Wenda Yohana 17:3 urumva uwo ni umuhanuzi. Hari igice cya mbere Imana ivuga, hari igice cya kabiri abahanuzi bavuga. Bibiliya ikagirwa n'igice cya gatatu cy'abantu ku giti cyabo, ibitekerezo by'abantu, indirimbo, imigani, amabaruwa, ibitekerezo. Urumva rero ko begoye kwemeza directe. Qur'an yo ni igitabo kirimo amagambo y'Imana kuva ku ntangiriro kugeza ku iherezo, ni Imana gusa yonyine ivuga. Ariko nushaka aho umuhanuzi avuga, Muhammad yaravuze ku giti, imvugo ze uzazisanga mu bitabo byitwa hadisi, imvugo z'intumwa. Nushaka kumenya ubuzima bwe, uzasoma igitabo cyitwa Sirati Nabawiya, ubuzima amateka y'umuhanuzi Muhammad. Nushaka kumenya babanye na Muhammad, uzasoma igitabo cyitwa Tarikhul Islam, amateka y'Uwislam, amateka y'abahanuzi cyangwa amateka y'abasangirangendo. Hari ibyo bita Hayati Sahaba, ubuzima bw'abasangirangendo ba Muhammad. Hakabaho n'igitabo kindi cyitwa ubuzima bw'intumwa muri rusange ba Abrahamu n'abandi bose burambuye. Qur'an yo yagiye bavuga mu ncamake, Allah bavuga mu ncamake ababwira Muhammad. Ivango rero iyo usomye Bibiliya ibyo byose bivangiyemo. Qur'an
yo iravanguye, ni amagambo y'Imana gusa. Nushaka Muhammad uzasoma hadisi, nushaka abanditsi barasomye uzasoma ibitabo by'amateka. Hanyuma niho bitandukaniye. Wenda icyo kiri nakubazaho, ushoje wowe uhamya iki? Urahamya ko Bibiliya ari igitabo kitagatifu ushingiye kuri biriya bice bibiri bya mbere wavuze, Imana ubwayo ivuga n'abantu abahanuzi bavuga, cyangwa urabihakana ko atari igitabo kitagatifu? Bibiliya nayisobanuye ko irimo ibice yanditse mu buryo butatu. Ubwo buryo butatu harimo amagambo matagatifu y'Imana ivuga n'abahanuzi bavuga. Hakabamo rero n'amagambo atari matagatifu y'abantu, ibitekerezo by'abantu. Ntabwo wavuga ngo wenda Paulo yandikiye yenda Tito ati mwana wanjye ndakwandikiye uzanyure Ikabuga umfatira imiti wenda hariya muri farumasi yaho, uzazane n'ikabutura n'umwitero nasize Rwamagana. Ubuse bavuga ngo n'amagambo matagatifu. Bavuga ngo Bibiliya iyo urebye igice kinini kigize isezerano rishya rya Bibiliya kigizwe n'amagambo ya Paulo, kuko afitemo amabaruwa 18, hakabamo n'andi mabaruwa 6 ataraye, hakaba 21. Bibiliya igizwe n'amabaruwa 21. Oya, no, isezerano rishya ryitwa ko rigizwe n'ibitabo 27. Sibyo? Ibitabo 27 iyo usomye mu bushishozi nk'umuntu intellectuel usanga hamamo ibitabo 6 gusa. Usangamo Imana bitagatifu, usangamo Ivanjiri ya Matayo, Mariko, Yohana na Mariko. Ugasangamo igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa n'ikibyahishuwe, andi yose ni amabaruwa. Ni amabaruwa agenda agandikirwa abantu prive ku giti cyabo. Muri make ushaze kwerekana ko rero Bibiliya bi confusing abantu. Bibiliya iri muri ubwo buryo. Harimo aya magambo y'ukuri y'umwimerere, hakabamo n'andi avangiyemo. Mikrofone Bishop wenda kandi kantu ngiye gusorezaho. Bibiliya ubundi Bishop nk'umuntu wenda wize yabisobanuye neza. Ndakeka wenda n'abamukurikiye batazongera kuvuga ko Bibiliya ari igitabo, ahubwo Bibiliya ni ihuriro, sitera bibliothèque, ni ihuriro ry'ibitabo. Kuko ubu mfashe Korani ukankabwa ngo reba Korani 7:14, Bishop azahita arambura hasomye. Ariko Bibiliya umubwiye ngo bireba Bibiliya 7:14 ntabwo yayibona, ntabwo yahabona, kuko si igitabo, ahubwo ni ihuriro ry'iki cy'ibitabo. Ni bibliothèque. Mikrofone ko hari ikibazo nza kongera kukubaza. Bishop, wowe urumva icyo avuze, wowe watangiye utubwira uti ngewe nemera ibitabo bitagatifu bibiri, Quran na Bibiliya. Aho wankotinze nabi. Navuze n'ibitabo benshi bahuriraho ko ari bitagatifu. Benshi bahuriraho. Yenemera Bibiliya yonyine. Nta n'ikindi nemera. Ariko bye benshi bahuriraho ni Bibiliya na Quran ko babyita bitagatifu. Ariko ntabwo navuze ngo ndabyemera, mbyemera mba narayikurikiye byose. Ubwo uvuye ngo nawe rero ugiye kudusobanurira kuntu Quran utayemera, kuko urumva wowe Bibiliya yerekanye ko hari ibintu byinshi atemeramo cyane. Icyambere ndashaka ngo nkosore ya murongo kwanza yavuze nabi, ko Yesu yavuze ngo nigenzira y'ukuri. Ntabwo ariko Quran siko Bibiliya ivuga. Yesu aravuga ati nigenzira n'ukuri n'ubugingo. Nigenzira ni nanjye kuri, ni nanjye bugingo. Ni amagambo atatu akurikiranye. Ikindi kandi byo kwa ngo hari undi waje nyuma ya Yesu ntawe. Bibiliya ivuga ngo Yesu aravuze ngo nige wa mbere ni nanjye wa nyuma. Mu gitabo cy'ibyahishuwe 1:17 na 18. Ntawe uzamperuka. Aho igitabo cy'ibyahishuwe kirangirira avuga ngo aya magambo ntihazagira umuntu wongeraho ikintu icyo ari cyo cyose, ko nuzagira icyo yongeraho azabona ibihano. Urebe baje kuza nyuma bakaza kongeraho, abaje kongeraho nyuma sinzi aho babivanye. Reka turebe ibyahishuwe 22:18 avuga ngo uwumva wese amagambo y'ubuhanuzi w'iki gitabo ndamuhamiriza nti nihagira umuntu uzongeraho kuri yo, Imana izamwongeraho ibyago byanditswe muri iki gitabo, kandi nihagira umuntu ukura ku magambo y'igitabo cy'ubuhanuzi, Imana izamukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no kuri wa murwa wera, no kuri rwa rurembo rwera byanditswe muri iki gitabo. Urumva rero nta kigomba kwiyongera na gito kuri Bibiliya, nta n'ikigomba kugabanukaho. Ikindi ibivuga ngo Bibiliya ngo harimo bitabo ngo ry'uburyo bwinshi, ngo iby'Imana, ngo iby'ahanuzi. Twabonye ko byose uko bingana byose abanditsi bose bari bashorewe n'umwuka wera w'Imana. Mbese umwanditsi ni umwe n'umwuka wera.
kumva rero ngo arahakana ko ngo bimwe ngo ni inzandiko ibindi ngo ni iby'abahanuzi ngo ibindi ngo ni ibyande icyangwa nuko bose bari bashoboye n'umwuka wera w'Imana ko ari watumaga bandika ubwo butumwa. Iki nicyo gitabo nemera nta n'ikindi cyakiyongeraho. N'impamvu rero noneho nemera ko Korani cyaba cyaravuye ku Mana ku giti cyanjye. Niba benshi banabyizera n'akazi kabo. Iyo urebye Korani igice cya kabiri cya Korani cya kabiri umurongo 97 kabiri 97 Korani kansoma muri Kinyarwanda kuko mfite ebyiri nazanye Ikinyarwanda n'Igiswahili. Haravuga ngo kabiri 97 ngo vuga uti wone arabwira Muhammad uwaba ari umwanzi wa Jiburili mu by'ukuri uwe yayimanuriye ku mutima wawe ku burenganzira bwa Allah ihamya ibyakubanjirije inayobora ikaba n'inkuru ishimishije kubemera. Ukibaza se niba ari igitabo cyavuye ku Mana umwanzi wa Jiburili ubundi nindi? Gaburiyeli umwanzi we nindi? Uwaho ari umwanzi wa Gaburiyeli yamanuye Korani ayimanura mu mutima wa Muhammad. Ahubwo twibaze uwo mwanzi nindi? Uwo mwanzi ni Imana ze? Ko se bavuga ko ari Gaburiyeli wayimanuye, niyo se Gaburiyeli yari umwanzi wa Muhammad? Kandi Gaburiyeli yatumye n'Uwiteka. Atumwa n'Uwiteka arangije abo umwanzi wa Jiburili kandi Jiburili ari Muhammad ari we Gaburiyeli. Umwanzi wa Jiburili ayimanura mu mutima wa Muhammad. Ureba hamya ko ari igitabo cy'Imana sinzi aho babivana jewe ntabwo nabihamya gusa na mbere navuze ngo binjo bizera ko ari ibitabo by'Imana byombi ku isi muri rusange. Ariko jewe nemera Bibiliya yonyine. Wenda ikindi nakubaza aho ngaho nawe ndaza kudufasha kugisubiza. Bibiliya nzi ahantu havuga ngo ibyemejwe n'abagabo babiri cyangwa batatu. Ibyo ngibyo ngo niko kuri. Yego. Asoje atubwira yuko Bibiliya ari biblioteke kuko nyiri igizwe n'ibitabo 35. Bibiliya ni ibitabo byinshi. Rubo byanditswe n'abantu benshi ni ibitabo byinshi. Batandukanye. Korani yanditswe ubuhanuzi bwahawe umuntu umwe wenyine. Ariko nawe urumva yatubwiye ko hari abandi bantu bandikaga iby'umuhanuzi arimo arababwira Imana iri kumumanuraho cyose ari kumumanuraho. Ese ubwo ari icyemejwe n'abantu benshi ari nabo Imana yagica mu bantu benshi bakandika. Ari yavuze ngo muri Korani ngo kuba Imana yaratoranyije umuntu umwe akaba ari we wandika. Ubwo abantu bemera iki? Bemere cyane icyo umuntu umwe yavuze gusa cyangwa bemere ibyavuzwe n'abantu batandukanye kandi bagahuriraho? Bibiliya zivuga ngo iki? Ngo ikintu cyose kiza hamwe n'abahamwa babiri cyangwa batatu. Ikirere cy'umuntu umwe ariko tuze kwinjamo neza dushakishe inkuru z'uyu muntu ukuntu yagiye kubonekerwa. Ndibusaye umugabo Ustaz azi no kunsobanurira ukuntu iyi Korani yamanutse, kuko uburyo yanaje urebye ibyanditswe uburyo yayakiriye biteye ubwoba. Araza kudusobanurira ko niyo mpamvu turi hano. Uburyo yabonekewe n'uwo mumarayika bavuga nubwo Korani tubwira ko ari umwanzi wa marayika Gaburiyeli aza kudusobanurira. Reka dusome aya magambo muri iki gitabo. Ni igitabo cyitwa ngo ni wakeze Muhammad. Abagore ba Muhammad abakuru n'abatoya. Kuri page yacu ya 12 haravuga ngo basi mtume akafanya hofu. Reka tusehere ruguru. Hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani na hali ya kuwa mtume akisha timiza miaka 40, mara siku hiyo Jibrili alimdhihirikia na kumjuvia kuwa kisha kuwa nabii, na vituko vingi alimfanyia kama tunavyosikiliza. Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamuhadithia, na pale homa kubwa kabisa ikampanda. Akataka afunikwe maguo. Mara akawa anatetemeka kwa nderemo na anaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Ngo harimo ngo n'urwandiko Korani 27 mu 27 kugeza kuri 30. 27 umurongo 27 kugeza kuri 30. Aha. 27
Biranga harimo inyandiko ngo Korani ntayibamo. Umurongo wa 27 kugeza kuri 30 haragira hati akasema Sulaimani, tutatazama kama umesema kweli au umo katika uongo. Nenda na barua yangu hii, jana urwandiko rwanjye na uwafikishie, kisha waache na utazame watarudishiana maneno, pia washauriane vipi. Je, Marikia atakusanya mawaziri? Akakusanya mawaziri akasema, enyi watu wa baraza, hakika nimeletewa barua tukufu, imetoka kwa Sulaimani, nayo ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kusamehe. Usukavuga ngo muri Bibiliya ngo harimo amabarua, iyi si barua ndetse itwari ishyirwa uyu mugore umwami w'intuza w'Isheba ayohejwe na Sulaimani. Navuze ngo harimo amagambo y'Imana gusa. Ubu si barua ya Sulaimani yari amagambo y'Imana? Salomo umwami w'Isirayeli yatumwe ngo ni kitagatifu ngo nabyo byavuye kwa Aragusa ngo ariko muri Bibiliya ngo harimo inzandiko. Ya inzandiko muri Bibiliya zirimo, ariko zanditswe n'abantu bashorewe n'umwuka wera w'Imana. Niko biri yatubwiye ngo banditse bose bari bayobowe n'umwuka wera w'Imana. Ibyo rero byavuze sinemeranywa nabyo. Reka wongere umumere mikrofone hanyuma ndasa nkaho ngaruka ku cya kibazo ngo nakubaje kugira ngo asubize n'ibyo bindi tusorejeho yuko nayo Korani harimo amabaruwa, kuko yatubwiye ko ari ijambo ry'Imana gusa nta bindi bivanzemo. Icyo navuze ni iki kirebana, ntabwo amashitani yagukinisha ati wallahi igiye ko mbibona wamaze kuba intumwa. ubwo nukuvuga ngo Muhammad arabwirwa n'umugore we Hadija, tugiye uko mbibona ahubwo wamaze kuba intumwa. Uwatumwe ntiyabimenye, uwabonekewe ntiyabimenye, afite ubwo bamworosha ibiringiti binka akamfunika amaguo. Ari harase ahina se kadageri arivuye ati mfite ubwoba ko ntowe n'amashitani. Undatereka ati wallahi gihugu ndabona amaze kuba intumwa. Ubwo nukuvuga ngo umugore amaze kwimubwira ese abyakira ko yabaye intumwa. Yego ukomeje gusoma usanga aragenda ku mwene wabo wundi w'umugore bari nyirarume witwa Waraka, yari n'umukirisitu, bamwemeza ko yabaye intumwa. None se ibyo bintu byemejwe n'abandi bantu nawe ubwe atabimenye? Iyo ni Imana ihamagara Mose, yarambwa ngo genda Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, ndagutuma genda kwa Farawo, genda kuri iki niki. Imana ihamagara Gideon, yarambwa ngo wowe genda nzabana nawe, uzakubita Midiani nk'ukubita umuntu umwe. Imana abo yagiye ituma bose yabahaga ubutumwa buri clear, kandi nta nubwo twige tubona anigwa ashyirwa ku munigo ngo Imana iramuhamagara mujwibuye. Nta numwe tuye tubona kereka Muhammad wenyine. Ntabwo mvuga ngo ubutumwa bwe kubwemera ntago byanyorohera. Ubwo uri kuvuga ngo icyo gitabo cya Korani ntago cyemera. Ikindi kandi navuga kandi yavuze ngo muri Bibiliya ngo harimo ngo inyandiko. Ubu se ko tuzona muri Korani ho, reka turi inyandiko ziri muri Korani. Navuze ngo muri Bibiliya ngo harimo ngo inzandiko, reka turi muri Korani. Muri Korani nta nzandiko zirimo. Reka turebe. Inzandiko muri Korani aza kutubwira aho rwaturutse, kuko yavuze ngo muri Bibiliya ngo impamvu katwemera ngo harimo ngo n'urwandiko. Korani 27 umurongo wa 27 kugeza kuri 30. 27 umurongo wa 27 kugeza kuri 30. Aha 27 Bibiliya ngo harimo inyandiko ngo Korani ntayibamo. Umurongo wa 27 kugeza kuri 30 haragira hati akasema Sulaimani, tutatazama kama umesema kweli au umo katika uongo. Nenda na barua yangu hii, jana urwandiko rwanjye na uwafikishie, kisha waache na utazame watarudishiana maneno, pia washauriane vipi. Je, Marikia atakusanya mawaziri? Akakusanya mawaziri akasema, enyi watu wa baraza, hakika nimeletewa barua tukufu, imetoka kwa Sulaimani,
nayo ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kusamehe. Usikavuga ngo muri Bibiliya ngo harimo amabaruwa, iyi si baruwa ndetse itwari ishyirwa uyu mugore umwami w'intuza w'Isheba ayohejwe na Sulemani. Navuze ngo harimo amagambo y'Imana gusa. Ubu si baruwa ya Sulemani yari amagambo y'Imana? Salomo umwami w'Isirayeli yatumwe ngo ni kitagatifu ngo nabyo byavuye kwa Aragusa ngo ariko muri Bibiliya ngo harimo inzandiko. Yayo inzandiko muri Bibiliya zirimo ariko zanditswe n'abantu bashorewe n'umwuka wera w'Imana. Niko biri yatubwiye ngo banditse bose bari bayobowe n'umwuka wera w'Imana. Ibyo rero byavuze sinameranywa nabyo. Reka wongere umumere mikrofone hanyuma ndasa nkaho ngaruka ku cya kibazo ngo nakwaje kugira ngo asubize n'ibyo bindi tusorejeho byuko nayo Qur'ani harimo amabaruwa kuko yatubwiye ko ari ijambo ry'Imana gusa nta bindi bivanzemo. Icyo navuze ni iki kirebana no kuba Qur'ani yarahawe umuntu umwe gusa uretse no kujya muri Bibiliya n'uyu munsi akenshi ikintu cyemejwe n'abantu barenze babiri nicyo n'amategeko akunda guhagarara bati abantu babiri bahamije ikintu byanga byakunda no kuri. None Qur'ani igaragaza ko ari Muhammad wenyine nta wundi. Ese ubwo wowe wahamye utukabihagarara kuko mu byukuri ari Imana yavuganye nawe kandi Bibiliya igaragaza ko hari abantu batandukanye mu bihe bitandukanye uko Bishop yabitubwiye mu myaka 1600 Bibiliya ariko isa nkaho byarangiye byayo ikuzuzwa kandi bakaza bahuza abantu 40. Kubera iki uko uhagarara cyane kuri Qur'ani yahawe umuntu umwe ari we waje akifatira abantu bose akavuga ngo nge ndemeza ko ari Imana ivuganye nanjye, wowe urabihamye uturabihagararaho ute? Ese wumva igifite imbaraga ari ikihe? Murakoze cyane. Iyo tugiye mu busesenguzi bwa Bibiliya ihuriro ry'ibitabo, ntabwo Bibiliya ari igitabo, twongeye tubyumvikaneho neza. Ihuriro ry'ibitabo by'abanditsi. Ntabwo Bishop ubakakanya yavuga ngo abo banditsi 40 ngo bahurije ku bintu bimwe, kubera ko nyuma ya Yesu Kristo evanjiri yari yarahawe amaze kugenda yaje kuza kuvangirwa. Nkurikire neza, mu myaka hafi ngira ngo 40 nyuma ya Yesu nibwo iki gitabo iri huriro ryitwa Biblos, kuko ni n'abagiriki bacyanditse. Nkurikire neza, urumva nta muhanuzi uhari, nta muhanuzi ugihari. Yesu yaragiye, ibintu byanditswe nyuma. Nibwo baje kwandika igitabo, baje gukora ihuriro ry'ibitabo baryita Biblos. Wenda mu rurimi rwacu twavuga ngo ni ihuriro ry'ibitabo, cyangwa se abandi bakayita Bibiliya, abandi bakayita la Bible, abandi bakayita Bible. Ariko definisiyo ya Bible, Bible ni ihuriro, ntago ari igitabo, ni ihuriro ry'ibitabo. Akondera ngo Bishop ako kantu wenda azaga nakunze ka kumva, ariko najye yigisha n'abantu azabikosora. Ryavuga ngo tugiye kubasomera ihuriro ry'ibitabo. Tugiye gusoma rero muri iryo huriro igitabo wenda cya Samweli 7:24, ariko ntabwo avuga ngo tugiye gusoma muri Bibiliya 7:24 kuko mbimubwiye ntabwo yabishobora. Ahubwo dufungura Bibiliya noneho tukajya gushaka igitabo muri ya biblioteke, tukajya muri Samweli 7:24. Ariko Qur'ani ni igitabo cyahawe umuntu umwe ari we Muhammad. Niyo mpamvu ari igitabo cy'ukuri kuko cyagisanzwe cyarahanuwe. Ibyo ndaza kubigarukaho. Ukambwira uti rero washingiraho uvuga ko igitabo cy'umuntu umwe n'igitabo cy'abantu benshi, cyangwa se ibitabo by'abantu benshi, kandi banditse ntabwo umenye ko bidasa, kugira ngo bize gufata Bibiliya ye igitabo cy'abamakabe 17 aze gufata Bibiliya nahabona mu gitabo cye ahansomere abamakabe, igitabo cy'abamakabe 17:20 ahansomere ntabwo yahabona. Niyo mpamvu rero ntabwo bisa. Aka kanya dufite Bibiliya ntagatifu irimo ibitabo 72 niba atari na 3. Hano hari yera irimo 66. Urumva hari ibyakuwemo, hari bitarimo, bisa bitese kandi hari ibitabamo. Hari twaga Jerusalem Bible yari ifite ibitabo 83 yitwa ngo ni la Bible inoubliable, Bibiliya itazibagirana. Iyo Bibiliya yari yanditsemo
Isilamu inshuro 83 kibiri ubu ntiwayibona, ariko abahanga bavuga ko iba muri mize yo muri Turukiya kuyo ko wayibona. Yitwa la Bible inoubliable, muzecakinga cyangwa se uzabasha kujya muri Turukiya akajya muri mize yabo azashaki iki Jerusalem Bible. Urumva yari ifite bito 80 na bingahe na bitatu. Ibintu uko byagiye bitakaza umwimerere niko nabisobanura. Abantu rero baje nyuma kwandika, haje kuba akaduruvayo no kwivumbagatanya n'abantu kutemera abari barakurikiye Yesu ari we Isa, abigishwe bagenda babatoteza abana bica nyuma ya Yesu. Hanyuma nyuma haza kuza, ubwo bisabye ko tujya mu mateka, haza kuza Paulo ari kuri misiyo ya Roma, bumvikana ko bahura n'aba bantu bemeye Kristo, bemeye Yesu, banze kuva ku izima, agakora lobbying bakaba ikintu kimwe, bakareka kuryana umwiryana ukavaho. Ntabwo wasoma biri utabanje kureba amateka yaho byaturutse, aho byakomotse. Hanyuma ajya muri Antiyokiya, uzabisoma mu byakozwe n'intumwa 11:25. Paulo ajya hehe? Ajya muri Antiyokiya. Abantu na Barnaba bamara umwaka wose baterane n'abitorero abari barizeye Kristo, kandi ngo muri Antiyokiya niho abantu batangiye kwitwa bwa mbere na mbere abakirisitu. Bwa mbere na mbere, iyi ni Bibiliya ivuga ngo nibwo bwatangiye kwitwa baki abakirisitu, bwa mbere na mbere. Hanyuma bamaze kwitwa abakirisitu, bafashe rero ubukirisitu, iyo myemerere bemeranijweho y'ubukirisitu, kuko mbere y'icyo gihe ntabwo ubukirisitu bwabagaho. Na Yesu ntiyari umukirisitu, n'abigishwa ntibari abakirisitu. Oya, nabari barakurikiye Kristo, ariko ntabwo bari bafite idini y'ubukirisitu. Idini y'ubukirisitu imaze kuza, iza guhuza imyemerere y'abemeye Kristo, ukwizera ko abantu bari Yerusalemu, baguhuza n'ubupagani bw'abanyeroma, kuko Roma yari y'abapagani, yasengaga ibigirwamana. Bemeranywa ko bakora forumu bakaba ikintu kimwe. Ubwo bavuga ati noneho okay, niba musenga amashusho nagumeho, ishusho ya Yesu nize, ishusho ya Bikira Mariya nize, ariko twemere Imana, ariko abanyeroma batariko twebwe turebe n'amashusho, turebe n'ibyo bibumbano. Barabikora, hanyuma abantu babyemeranywa. Kubera ko rero bari bamaze kwemeranywa kuri icyo kintu, ni naho hava ideoloji yuko Yesu ari Imana. Ni Paulo wabitangije icyo gihe. Bamaze kubyemeranywaho, nyuma rero haza kubaho kwandika ibitabo bigende bigaragaza ubumana bwa Yesu. Uwitwaga, abize amateka barabizi, hano Alexandria mu Misiri hari padiri witwaga Arius na Athanasius. Bagonganye igihe kirekire bapfa kubyerekeranye n'ubumana bwa Yesu n'ubumana bw'Imana imwe. Ayo makimbirane yarabaye, yari yaratangijwe n'abakirisitu, batangijwe na Paulo muri Antiyokiya. Twabonye ngo biba ngombwa ko hahamagazwa inama i Roma, inama Nicea, yabayobowe n'umwami witwaga Constantine muri 325. Iyo nama yemeza icyo bita Ono du Père et du Fils et de Saint-Esprit, Imana Data na Mwana, Imana Data na Mwana n'Umwuka Wera. Bemeza ibintu bitatu muri iyo nama. Ibyo rero bamaze kubyemera, nibwo nyuma icyo gihe hagiye hatwikwa imizingo y'ukuri yari isanzwe iriho. Iyo Yesu yari yarasize, iyo vanjiri ya Yesu bagenda babitwika, baza kwandika ibindi biza guhuza ubukirisitu n'ubupagani bw'Iroma, ngo babihuriza hamwe. Bibiliya rero nuko nguko byagiye byandikwa. Iyo usomye Luka 1:1 arakubwira ngo abantu benshi bagerageje kuringaniza igitekerezo cy'imvango ni Abakorinto 13:9 ngo tumenya aho igice tuganura igice ariko bw'icyuzuye kizaza. Bango hari umuhanuzi wari utegerejwe kandi uzahabwa igitabo cyuzuye. Twari twaramubonye mu gutekwa kwa 2:18. Kandi uwo muhanuzi, hari umuhanuzi wari utegerejwe uzahabwa igitabo ariko utazi gusoma. Muhammad amateka agaragaza ko atarazi gusoma. Yesaya 29:11. Muhammad ntiyarazi gusoma kandi yahawe igitabo, ati soma, ati sinzi gusoma. Qur'an 96 ku murongo wa mbere, Gabriel azayabwiye Muhammad ngo ikra, soma, aravuga ati sinzi gusoma. Bya bindi bishop yavugaga ko Muhammad yagiye akajyana n'umugore we ngakamubwira ati wowe uyu munsi ubaye intumwa. Ntabwo najye mu mateka maremare, cyetse nituva ngo tuganire kuri Muhammad, nawe nzamuganiraho. Ariko Muhammad
yakuze atarigeze asenga ibigirwamana mu buzima bwe. urashaka kudusubiza ikibazo nakubajije kuko turimo kwihutisha. na Qur'ani yamanutse marayika ayihereza Muhammad, bitandukanye rero n'abandi bantu bo bicaye barandika. Uwo mwuka rero ntabwo ari kubandikisha ibintu bigiye bitandukanye koko niba ari bo. Hari ikindi Bishop yavuze, Bishop ndashaka ko uzaza wandika tumwe mu tunavuga ntaraharenga. Aravuza ngo usomye ng'ibaruwa yanditswe na Mata yanditswe na Mariko, ngo ariko wajyamo imbere ugasanga baragaragaza ko atari bo bayanditse. Kuko nitwinjira mu bitabo tubigezemo tuzareba niba ari byo. Nta kanoti, ntago ari izabu. Ikindi ni ibintu bivuze ngo Pawulo yari intumwa y'Abaroma, we yaje kugira ngo agarure amahoro. Pawulo ntago ariko nabivuze. Navuze Pawulo we yaje ajya kuri misiyo ya Roma yo guhuza, kuko ubundi we Pawulo yari imbere yitwaga Sawuli, yari ashinzwe kwica no kubabaza abari barizeye Yesu. Kugira ngo ubyumve neza, sibyo? Ubwo tubita abayisilamu b'icyo gihe, abagandukira Imana b'icyo gihe, kuko Yesu nawe yasengaga Imana. Hanyuma Roma babona uburyo hariho intambara zo kurwanya abizeye Yesu, kandi ntago bari kuva kwizima, banze kuva kwizima. Habaho uburyo bwa lobbying bwo kugira ngo bahurize hamwe ayo makimbirane arangire. Bakorerera ikintu cyitwa ubukirisitu, bagitangiriza muri Antiokia, ibyakozwe n'intumwa 11:25. Pawulo mwemera nk'iki? Pawulo mwemera nk'umuntu w'umuhanga w'umufilozofi wabashije guhuza ukwemera kuko abizeye akaguhuza n'ubupagane bw'abanyeroma. Ubwo rero ntabwo Pawulo ari intumwa y'Imana, niyo mpamvu nabivuze ngo Pawulo ari intumwa y'Abaroma. Intumwa rero Pawulo aramutse ari intumwa y'Imana yaba yarahanuwe n'uzamuha ubutumwa, kuko burya intumwa yose yarahanurwaga. Urugero nka Muhammad yari yarahanuwe, yaba Yesu yasize amuvuze. Nabivuze muri Korani 64 ku murongo wa 6, buri muri Yohana 1:19, ubwo babazaga Yohana bati ese ni wowe Kristo? Ati sindiwe. Uri Eliya? Ati sindiwe. Ese uri wa muhanuzi? Umuhanuzi wavuzwe uri wa muhanuzi. Hari umuhanuzi wari utegerejwe. Kandi nyuma ya Yesu haje Muhammad, niyo ntumwa izwi ku isi yaje, ihabwa n'igitabo. Biri kumvikana? Pawulo nta gitabo yazanye. Pawulo nta kuzinjira muri bitabo tukinjiramo imbere neza. Soma mu Bakorinto 13 ku murongo wa 9. Ngo kuko tumenyaho igice tugahanuraho igice, ngo ariko ubwo igishyitse kizaza bya bindi bidashyitse bizakurwa. Ni igitabo tumenyaho igice tugahanuraho igice, ariko ubwo igishyitse kizaza bya bindi bidashyitse bizakurwa. Ni Qur'ani n'icyo gishyitse. None se nyuma y'ivanjiri ya Yesu hari ikindi gitabo cyaje kitari Qur'ani? Ugishakisha ukimbwira. Hari indi ntumwa yaje kazana igitabo itari Muhammad, byari byarahanuwe. Hanyuma reka dukomeze wenda ho gatoya. Mu Bakorinto 13 ku murongo wa 9, kuko tumenyaho igice tugahanuraho igice, ariko ubwo icyuzuye kizaza. Bavuga ngo hari umuhanuzi wari utegerejwe, kandi uzahabwa igitabo cyuzuye. Twari twaramubonye mu gutekwa kwa 2:18. Kandi uwo muhanuzi, hari umuhanuzi wari utegerejwe uzahabwa igitabo ariko utazi gusoma. Muhammad amateka agaragaza ko atarazi gusoma. Yesaya 29:11. Muhammad ntiyarazi gusoma, kandi yahawe igitabo ati soma, ati sinzi gusoma. Qur'ani 96 ku murongo wa 1, Gabriel azayabwiye Muhammad ngo ikra, soma, aravuga ati sinzi gusoma. Bya bindi Bishop yavugaga ko Muhammad yagiye akajyana n'umugore we, ngakamubwira ati wowe uyu munsi ubaye intumwa. Ntabwo najye mu mateka maremare, cyetse nituva ngo tuganire kuri Muhammad, nawe nzamuganiraho. Ariko Muhammad yakuze atarigeze asenga ibigirwamana mu buzima bwe. Urashaka kudusubiza ikibazo nakubajije? Turimo kwihutisha. Mbaza ku kibazo none nsubiza ikibazo nakubajije. Ni kiriya kirebana kuba Muhammad yaranditse ari umwe, mukaba muhagazeho ngo yari mukuri, umugahakana abanditse ari benshi, kandi abenshi ari bo bemerwa kurenza umuntu umwe. Nuko Qur'ani nta makosa yibamo. Ntayo. Qur'ani 4:82 Allah aravuga ngo afala tadabaruri Qur'an, ese ntago bareba iyi Qur'an iyize kuva handi hatari kwa Allah, bari kuyisangamo ukunyuranyurana, kwivuguruzanya kwinshi. Qur'an ntago igongana, ntivuguruzanya. Icya kabiri none wari utarangiza gusubiza? Nari ntarangiza gusubiza. Icya kabiri, kuba twayihagararaho yarahawe umuntu umwe, n'ubundi buri ntumwa agiraga igitabo. None se Yesu ntiyari yarahawe ivanjiri?
none se uyu munsi muri ino bibulosi iyo ivanjiri iracyabamo ya Yezu? Muri ino bibulosi ntayibamo. Yari yaranditswe na Barinaba ivanjiri ya Yezu, injiri yari yaranditswe na Barinaba, ivanjiri ya Kerema, ivanjiri ya Tomasi, izo zose zaratwitswe muri icyo gihe cy'imidurumbanyo n'intambara. Hanyuma abantu barongera banditse barandika nk'uko Luka yabivuze. Noneho wareba n'ubuhamya bw'ababivuga, niyo usomye muri no Bibiliya iyi niyo Allah niwe uvuga, aratanga amakuru. Allah aratanga amakuru abwira Muhammad yibaruwa Salomo. Reka tuhagaruka ariko ubundi reka tuhasome. reka Korani rega ni abantu bafiteho n'amatsiko cyane. Korani 27 hera kuri 26 turavuga ngo Allah nta yindi mana ibaho uretse we, nyagasani wa arishi hambaye, no ngo nyagasani w'intebe y'ubwami bw'iteka. Aravuga ati Suleyimani, ubwo Allah ari kubwira Muhammad amakuru history. Aravuga ati Suleyimani, urareba uvugishije ukuri cyangwa uri umubeshyi? Jyana urwandiko rwanjye urubanagire, nurangiza ubibete maze urebe icyo basubiza. Aravuga ati yewe bikomerezwa, mu by'ukuri je nahawe urwandiko rukomeye, mu by'ukuri uru rwavuye kwa Suleyimani, kandi rwose rwo ruragira ku izina rya Allah Nyirimpuhwe Nyirimbabazi. Ngo Suleyimani we yanditse urwandiko arwandikiye uwitwaga Barikisi, yari umwamikazi basengaga izuba. Imana irabwira Muhammad ayo makuru y'uburyo Suleyimani yandikiye urwandiko uwo mwamikazi amusaba ko bagomba kureka gusenga iyo mana y'izuba, bagasenga imana imwe, Allah, imana yaremye isi n'ijuru. Ntabwo rero ari inzandiko Muhammad yanditse cyangwa abasohaba. Nta makuru Imana iri kubwira Muhammad. Icyo nabanza kuvuga ariko jya umwanya ungana noneho tuya tureba isaha noneho kuko ndavuga iminota 10 akavuga 20 tuya tuyibara nishi umuntu agarukira undi ajyeho. Aha ndashaka kumuyomoza ibinyuma byinshi yavuze cyane. Yavuze ngo icyambere yavuze ko ngo Yesu atumwe ku Bisirayeli agitangira, ngo ariko Muhammad atumwa ku isi. Reka tubanze turebe ibyanditswe. Mbese Muhammad koko yatumwe ku isi? Yesu yasengaga Imana nyakuri? 27 Korani 9:1. Yego. 27 Korani 9:1. Ubundi yarazi Imana, aravuze ngo ntabwo yigeze asenga ibigirwamana. Nose ubundi abantu basanga mbere ya Muhammad basengaga ibigirwamana benze 360. Ubikuri yari Allah. Afite abakobwa batatu b'ibigirwamana basengwa, uwitwa Lati, uwitwa Uza, n'uwitwa Manati. Uwo nawe arabizi. None aravuga ngo ntabwo basanga ibigirwamana. Nese byo Muhammad yamenaguye kuri Arikaba byinshi cyane, basenga amabuye ya Safa na Marwa n'ibindi bagikuri uyu munsi bajya gutera amabuye ya Satani. Reka tuginjira bareka maze mvuge bino aho tuzinjira bibi. Aha narimvuza. Aha umva Muhammad hano aravuga ngo bila shaka nimeamuriwa ni muabudu Mola wa mji wa Maka ambaye ameutukuza na ni vyake tu Mwenyezi Mungu vitu vyote, na nimeamuriwa niwe miongoni mwa wanaonyenyekea. Nta kabuza jewe nategetse gusenga Imana y'umurwa wa Maka. Uwo ni Muhammad uri kubivuga 91. None se unako ati nategetse gusenga Imana y'umurwa wa Maka, kandi tubona ko Maka ari uzibigirwamana birenga 360 birenga. Nanone usomye Korani 6:92 tubona ahubwo n'imbibi Imana Allah yamushyiriyeho 6:92 aravuga ngo iki 6:92 aravuga ngo na hii Korani mugakubo ni kitabu tulichomteremshia chenye baraka nyingi kinachakisha ya yale yaliyokitangulia, na ili awaonye watu wa mama wa Maka, umji Maka na watu walio pembezoni mwake. Ngo iki ni gitabo twamanuye ntunge ngo nibanga ahubwo ngo kugira ngo kigende kwihanangiriza abantu h'umujyi wa Maka n'abari mu nkengero zawo. Ubwo si igitabo cyamanuriwe isi kavuze ngo yazi isi nzima Imana ko tubona ari Maka nako kandi ngo ntaharenge. Ubuse mu Rwanda turi mu nkengero za Maka. Reka tubiretse tujye n'ahantu mu byo yavuze noneho. Yavuze ngo imyaka ngo 40 ngo ubutumwa ngo bwarahindutse. Nta nyandiko yatweretse igerekana ko ari ikinyoma.
iki navuze ngo biblos ngo nako ngo Bibiliya ngo ni uruhuriro uruhuriro rw'ibitabo. Ntago aricyo bisobanuye. Bibiliya ivuga ibitabo, ntago bivuze ngo ihuriro ry'ibitabo, ivuga ibitabo kuko ari 36 mu gitabo kimwe. Hako nabwo bivuze ngo uruhurirane rw'ibitabo, bivuze ibitabo, nta kindi bivuze. Ikindi ngo Korani yari yarahanuwe, maze urebe icyo basubiza. Aravuga ati yewe bikomerezwa, mu by'ukuri je nahawe urwandiko rukomeye, mu by'ukuri uru rwavuye kwa Sulemani, kandi rwose rwo ruragera ku izina rya Allah Nyirimpuhwe Nyirimbabazi. Nuko ngo Sulemani we yanditse urwandiko arwandikiye uwitwaga Barikisi, yari umwamikazi basengaga izuba. Imana irebwira Muhammad ayo makuru y'uburyo Sulemani yandikiye urwandiko uwo mwami kaza musaba ko bagomba kureka gusenga iyo mana yizuba, bagasenga imana imwe, Allah, imana yaremye isi n'ijuru. Ntabwo rero ari inzandika Muhammad yanditse cyangwa abasohaba, oya, na makuru Imana iri kubwira Muhammad. Icyo nabanza kuvuga ariko jye dumwanya ungana noneho tsoya turebe isaha noneho ko ndavuga iminota 10 akavuga 20 tsoya tuyibara nishiri umuntu agarukira undi ajyeho. Aha ndashaka kumuyomoza ibinyuma byinshi yavuze cyane. Yavuze ngo icyambere yavuze ko ngo Yesu atumwe ku Bisirayeli agitangira, ngo ariko Muhammad atumwa ku isi, Reka tubanze turebe ibyanditswe. Mbese Muhammad koko yatumwe ku isi? Yesu yasengaga Imana nyakuri? 27 Korani 9:1. Yego. 27 Korani 9:1. Ubundi yarazi Imana, aravuze ngo ntabwo yigeze asenga ibigirwamana. Nese ubundi barabasanga mbere ya Muhammad basengaga ibigirwamana benze 360. Ubikuri ari Allah. Afite abakobwa 3 b'ibigirwamana basengwa, uwitwa Lati, uwitwa Uza, n'uwitwa Manati. Uwo nawe arabizi. None navuga ngo ntabwo basanga ibigirwamana. Nese byo Muhammad yamenaguye kuri Kaaba byinshi cyane, basenga amabuye ya Safa na Marwa nibindi bagikuri uyu munsi bajya gutera amabuye ya Satani. Reka tuginjira baka maze mvuge bino aho tuzinjiramo imbere. Aha narimvuze. Umva Muhammad hano aravuga ngo bila shaka nimeamuriwa ni muabudu Mola wa mji wa Maka ambaye ameutukuza na ni vyake tu Mwenyezi Mungu vitu vyote, na nimeamuriwa niwe miongoni mwa wanaonyenyekea. Nta kabuza jewe nategetswe gusenga Imana yo mu murwa wa Maka. Uwo ni Muhammad uri kubivuga 91. None se unako ati nategetswe gusenga Imana yo mu murwa wa Maka, kandi tubona ko Maka ari uzibigirwamana birenga 360 birenga. Nanone usomye Korani 6:92 tubona ahubwo nimbibi Imana Allah yamushyiriyeho, aramushyiriyeho 6:92. Aravuga ngo iki 6:92, aravuga ngo na hii Korani mugakubo ni kitabu tulichomteremshia chenye baraka nyingi, kinachakisha ya yale yaliyo kitangulia, na ili awaonye watu wa mama wa Maka, umji Maka, na watu walio pembezoni mwake. Ngo iki ni igitabo twamanuye, ntunge ngo nibanga ahubwo ngo kugira ngo kigende kwihanangiriza abantu h'umujyi wa Maka n'abari mu nkengero zawo. Ubwo si igitabo cyamanuriwe isi, kavuze ngo yazi isi nzima Imana ko tubona ari Maka nako kandi ngo ntaharenge. Ubuse mu Rwanda turi mu nkengero za Maka. Reka yitwe tubiretse tujye n'ahantu mu byo yavuze noneho. Yavuze ngo imyaka ngo 40 ngo ubutumwa ngo bwarahindutse, nta nyandiko. Ikindi aravuze ngo Paulo ngo atumwe ngo kuvanga ngo ubukristo ngo n'upagani bw'Iroma. Bibiliya nta hantu na hamwe yemera ibintu by'upagani, nta na hamwe yemera ibishushanyo byaba bibajwe. Ahubwo ni nacyo tegeko urwo rya mbere riri muri Bibiliya, ngo ntihazagira umuntu wibariza igishushanyo kibajwe, cyaba igishushanyo byo mu ijuru cyangwa ibyo mu mazi cyangwa ibyo mu kuzimu, ntimuzabera ibintu muzabyikubita imbere. Kuvuga rero ngo Paulo ngo yagiye kuvanga by'ibishushanyo ngo by'Iroma ngo n'iby'ubukristo ngo bamutinye kubivanga, ntaho yabisoma nawe. Paulo yemeraga Imana imwe, ntaho rero wamutubwira ngo yagiye kuvanga ngo ibishushanyo ngo n'ibintu ngo by'Iroma yari yatumwe. Ikiri avuze ngo Korani ngo igitabo ngo kiri perfect. Haka siyo perfect mwaka byaramwe. Reka noneho ahubwo iyo perfect tuyirebe. Yaba ari perfect Allah akemera ngo niba shaka bajya vare 40 bashyiremo yindi.
igice cya 2 umurongo w'106. Qur'an. Nimubona itari myiza mujye nukuvanamo hakajyamo iyindi. Bibiri igice cya 2 umurongo w'106 haravuga ngo na aya yoyote tunayoifuta umurongo ari wose dusibye au kuisahauliza cyangwa tukayibagiza abantu bakayibagirwa, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo mfano wake. Tuzana umurongo wundi mwiza umeze nkawo cyangwa tukazana usa nawo. Ugiye kama Mwenyezi Mungu anaweza juu ya kila kitu. Ntabwo uzi ko Imana Allah afite ubushobozi kuri byose, yasiba kongeramo n'ibindi. Nanone mu gice cya 16 umurongo w'101 16 101 ivuga ngo Qur'ani ngo nagihindukamo, reka tumve ko bavuga. Aravuga ngo na tunapoibadili aya kwa aya, iyo duhinduye umurongo twawuhinduza uwundi, na hali ya kwa Mwenyezi Mungu anajua, kandi Imana ikabibizi, ikabizi iby'irihimanura. Wanasema wewe ni mzushi au bali wewe ni mzushi tu, bali wengi katika wao hawajui lolote, wanajisemea wanavyosikia kwa mabwana. Mureka abantu ngo batabizi bakavuga ibyo bumva nabandi. Ahubwo abashishozi bo mu gihe cya Muhammad barabyitegereje byari havuga, abona ukuntu bidahuye, abona ukuntu bisobanye, baravuga ati kino gitabo ariko uko tukibona tubona ari ihuriro ry'ibinyoma. Reba 15 Qur'an 91 abo mu gihe cya Muhammad. Aravuga ngo 91 aravuga ngo ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo, kuwa ni mkusanyiko wa uongo. Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ngo babonaga ngo ari huriro yafashe ibinyoma arunda hamwe, ngo ariko kajya vatarikira ni ijambo ry'Imana Muhammad. Ndetse ahubwo bamwe bakavuga ati ahubwo uyu Muhammad hari n'umuntu uza kumwigisha Qur'an. Reka turebe igice cya 16 hari umuntu waza kumwigisha uko ari buyandike, uko ari buyandika atandika gutya andika gutya. Yaravuga ngo ijambo ry'Imana ngo ridahinduka, ubwayo ivuga yuko hari umuntu waza kumwigisha uko ibyo ari bwandike. Reka turebe uwo murongo twihuse. 16 Qur'ani ndebe uwo murongo nihuse. 103 na bila shaka tunajua kwamba wanasema yuko mtu anayemfundisha, ngo nagushidikanya tuzi ko bavuga ko ari umuntu uza kumwigisha. Aho ni muri Qur'ani 103 na lugha ya yule anayemwelekezea kuwa anamfundisha mtume ni ya kigeni, na hii lugha inayotumika katika Qur'ani ni lugha ya Kiarabu burbu. Ataramuza kumwigisha turamuzi, kandi uyu muntu ni n'umushyitsi ni n'umwimukira, ni icyara bakoresha se gisanzwe cyaba kivangiye. None ati hubwo atari korera ati rwose uko tubibona twebwe muri uragiye. Reka dusoze mukore conclusion dusoze. Bo reka ngira ikintu mvugaho. Bo ndabona rero iki kiganiro kirushijeho kuba kinini cyane. Narinzi ko tuzakora seri imwe, ariko ndabona bigiye kuba amasirizi menshi. Ndashaka yuko dusa nkaho dukonkiriwa kugira ngo tubone uko tuzasubukura ubutaha. Bishop, ukuntu mwatangiye ni igitabo turi kwiga cya nyacyo gishobora kuyobora abantu inzira izabageza mu ijuru. Wowe uravuga uti ngewe nemera Bibiliya, hanyuma Puranakati ngewe nemera Qur'an. Nadukiya turi muri ngo nadukiya turi muri Bibiliya. Wowe mu gihe wona nadukiye ufata two muri Qur'an ngo twemere. None mu gusa nkaho dusubikira ngaha, ni iki wavuga kubirebana ni insanganyamatsiko tuganaho y'ibi bitabo? Wowe uravuga iki kuri Bibiliya, uravuga iki kuri Qur'an mu magambo make nk'iminota nibuze itarenze 3? Amagambo icyo navuga gihe turagiza koko n'ubundi turagikomeza. Bibiliya ni igitabo cy'Imana, ni igitabo cyera. Twabonye ko uburyo cyanditswe ni imyaka cyandikiwemo, ko abanditse bari bayobowe n'Umwuka Wera w'Imana. N'igihe cyandikiwemo cyandika mu ndimi ebyiri, Isezerano rya kera Igiheburayo, Isezerano rishya Ikigiriki. Abacyanditse bose bayoborwa n'Umwuka Wera w'Imana. Bibiliya ni igitabo cy'Imana kidahinduka, ntawakongeraho nta n'awanagabanya, kiruzuye kirihagije, kuko Imana yacu irihagije ntabwo ikeneye ikindi yongeraho. Ubwo rero rwose Bibiliya ni igitabo cy'Imana
kidahinyurwa, kitongerwaho, kitagabanwaho icyo ari cyo cyose. Icya Korani yewe nyizi nk'igitabo ndagisoma kugira ngo umenye ibirimo, menye nuko mbwiriza ba nyiracyo, ariko ige sinkemera nk'igitabo cy'Imana rwose. Rwose we turebye uko yabonekewe marayika muniga, akahava atazi ko yahamagawe n'Imana, akaza kumenyeshwa n'umugore we, atengurwa yiyorosha ibigunira, nako iyo bamupfutse imyenda hinda Sekadegeri, tukabona ko yabihawe n'umwanzi wa Gaburiyeli. Nubwo bahamya ngo ni Gaburiyeli, ngiye nsanga rwose hari n'ikindi usoreje uvuga uti noneho abandi bakavuga ati tuzi n'umuntu umwigisha, nta nubwo ari umuntu wino, avuga n'ikindi cyarabu burubu. Ntago nahamya ko ari igitabo cy'Imana, yemera Bibiliya nk'igitabo cy'Imana kidahinduka, cyuzuye, kidakeneye kongerwaho icyo ari cyo cyose. Era Imam Purana kugira ngo nawe wowe uravuga iki kubirebana n'igitabo cya Bibiliya Korani mu gusoza tukazasubukura ubutaha? Icyo mvuga, hari ibintu wenda Bishop yavuze ni byinshi, ariko ntabwo navuga nakora conclusion ntarakora summary ku bintu yagiye avuga. Yenda niba nta usoma buri murongo, ariko ndakora mu mbumbe kubera ko abafite ubwenge baratumva. Nkiriya aya avuga ngo umwanzi ngo wari umwanzi wa Jiburili, Bishop arabeshya, ntago ariko byanditse. Haravuga ngo ndayisoma mu Cyarabu, manikana aduwan Jiburili. Manikana ni verbe être, verbe kuba. Kandi uyu murongo uri muri fi'l madi, mu present, mu ndagihe, ntago ari impitagihe. Iyo bakoresha ngo uwari umwanzi wa Jiburili, ubwo ni impitagihe, ariko Korani yukoresha present, indagihe, manikana uwaba. Uwo Jiburili rero yaraje abwira Muhammad, nabwire abari kumwe nabo ngo uwaba ari umwanzi wa Jiburili muri abo ngabo yarari kumwe nabo. Mu by'ukuri uwo Jiburili ni wamanuye Korani ku izina rya Allah ku mutima wanjye. Vango abanga Jiburili kuko yazanaga ubutumwa kuri Yezu no kuri Musa, kuko barabahakanye. Bavuga bati uwo Jiburili turamwanga, umumarayika araduteza, kuko barabahakanye. Imana ambwira ngo babwire uwaba ari umwanzi namenye ko Jiburili ari we wazanye Korani. Ubwo rero wenda no kusobanukirwa wenda guke kw'icyarabu, hanyuma niyo wasoma hano uko byanditse, ntago handitse ngo uwari umwanzi, nakanta ari kwishyiriraho, handitseho ngo uwaba. Dore Korani ndayifite hano, uwaba ntago ari uwari, handitse uwaba. Ariko Bishop yasoma ahita hengekamo akantu agahindura inyito ngo uwari. Korani ndayifite hano, mbwe tuyisome, ntago handitse ngo uwari umwanzi wa Jiburili, handitse uwaba ari umwanzi wa Jiburili. Ngo Muhammad mwarabwira bari kumwe nabo. Icyo ni icyambere. Ikindi cya kabiri yavuze ko ngo Imana ya Maka. Ibi nabisobanuye. Muhammad yategetswe gusenga Imana y'umurwa wa Maka. Iyo Mana y'umurwa wa Maka ni nayo Mana y'umurwa wo mu Rwanda na Isiraheli n'ahandi hose. Aramutse ari Imana y'umurwa wa Maka gusa, nta Mana y'umurwa ibaho wihariye. Ni Imana y'isi yose, ariko yanemye n'uwo murwa mutagatifu. Ariko ngira ngo byanditse biranditse muri Korani, nkuko mu bami ba mbere 844 Salomo nawe yasengaga Imana y'umurwa wa Yerusalemu. None tubisome se, avuga Imana ubushize twarabivuze, tubisubiremo. bavuga umurwa. Sawa, reka tuhasome. Mbwira tuhasome. Abami ba mbere 844. Dore ikintu ushaka. Akondagira ngo tukarenge. Yangana gato. Amasaha y'amadushirana n'amashusho yatangiye gupfa, ntago urimo kugaragara neza. Ndagira ngo dusubikira aha ngaha, wowe iyo samari uyigumane. Noneho igihe tuzaba dusubukuye uzahere ku byo Bishop yavuze. Tuzahera kuri bi kuko yabeshye cyane. Nibyo tuzaheraho, kuko igihe cyaducize kandi n'amasaha yabaye maremare, ikiganiro kibaye kirekire. Ndagira ngo ahubwo use nkaho usoza. Ibyo wanditse ntihongeye kubisubiramo. Tuzabisubukura ubutaha. Ndewe rero mu gusoza navuga ngo Korani ni igitabo cy'Imana cy'ukuri cyaje gihatse. Ibindi bitabo byose byari byarahindahindaguye, byarangijwe. Amavanjiri Yesu barayangije, za Tora za Mose barazangije, bandika ihuriro babyita Bible, bararyandikira. Kuko ririya huriro nta ntumwa yahawe ririya huriro, ariko Korani yahawe Muhammad.
ubutaha azambwira ngo bibulosi yahawe iyihe ntumwa, kugira ngo twemere ko ari igitabo gitagatifu koko cy'Imana, cyangwa se iryo huriro ko ari ihuriro ritagatifu ryahawe iyihe ntumwa, mu gihe Korani yo yahawe Muhamadi. Korani yo ni igitabo cy'Imana cy'ukuri, nababwiye ko cyari gisanzwe. Bibiliya ni igitabo kirimo amagambo y'Imana, hakabamo amagambo y'intumwa n'abahanuzi, hakabamo n'amagambo y'abantu ku giti cyayo. Nuko nguko Bibiliya imeze. Okay, hanyuma mu gusoza Bishop wadusengera. Mana yacu, Mana ihoraho, Mana igira neza, Mana ikiranuka, turagushimira kuri uyu mugoroba, tugushimira kano kandi twari ku itangazamakuru, turagushimiye ko Ayaroni wayikoresheje kugira ngo abantu babashe kumva ubutumwa bwiza. Urakoze kumwana tumaranye wose, Mwami urakoze, kandi duhe umugisha, ukomeze kutongera ubwenge n'ubumenyi kugira ngo abantu benshi bakomeze gusobanukirwa ijambo ryawe. Tujye kuva no tugenda Mwami, tuyoboye tugire mu ngo zacu amahoro, dukomeze kwindaga mu buntu bwawe, iyo tuganya kongera guhura uzabana natwe kandi twigaragarize abatwumvise bose Mwami, kandi baho ubwenge bwo kumenya no kujonja kumenya ukuri kugira ngo bagukurikire. Ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, Mwami n'umucunguzi wacu, amen. Mwatanga address zanyu? Nditwa Bishop Utagengwa Augustine, telefoni zanjye ni 0782491477. ndasubiramo 0782491477. igize icyo ushaka kumbaza, kunsobanuza, ushatse ko ngusengera, icyo washaka cyose wazambaza, mba ndi free igihe cyose. Ustazi Abdulkarim Purana, nimero yanjye ni 0788468415. ushobora no kunyandikira kuri WhatsApp nakubona. Imana rero ibahugisha. Ustazi turabashimiye cyane, namwe murakoze cyane. Bishop na turabashimiye. Hanyuma reka tubwire abadukurikiye ikiganiro nakagaruka, ubundi mukomeze kugira ibihe byiza. Shalom shalom. Dore Korani ndayifite hano, uwaba ntago ari uwari, handitse uwaba, ariko Bishop yasoma ahita hengekamo akantu agahindura inyito ngo uwari. Korani ndayifite hano, mbwiye tuyisome, ntago handitse ngo uwari umwanzi wa Jibril, handitse uwaba ari umwanzi wa Jibril, ngo Muhammad mwarabwira abari kumwe nabo. Icyo ni icyambere. Ikindi cya kabiri, yavuze ko ngo Imana ya Maka, ibi nabisobanuye. Muhammad yategetswe gusenga Imana y'umurwa wa Maka. Iyo Mana y'umurwa wa Maka ni nayo Mana y'umurwa wo mu Rwanda na Israel n'ahandi hose. Aramutse ari Imana y'umurwa wa Maka gusa, nta Mana y'umurwa ibaho wihariye, ni Imana y'isi yose, ariko yanemye n'uwo murwa mutagatifu. Ariko ngira ngo biranditse muri Korani, nkuko mu bami ba mbere 8:44 Salomo nawe yasengaga Imana y'umurwa wa Yerusalemu. None tubisome se, avuga Imana ubushize twarabivuze, tubisubiremo, bavuga umurwa. Sawa, reka tuhasome, mbwira tuhasome. Abami ba mbere 8:44. Dore ikintu ushaka. Akondagira ngo tukarenge. Yangane gato, amasaha y'amadushirana n'amashusho yatangiye gupfa, ntago urimo kugaragara neza. Ndagira ngo dusubikira aha ngaha, wowe iyo samari uyigumane. Noneho igihe tuzaba dusubukuye uzahere ku byo Bishop yavuze. Tuzahera kuri bi kuko yabeshye cyane. Nibyo tuzaheraho, kuko igihe cyaducize kandi amasaha yabaye maremare, ikiganiro kibaye kirekire. Ndagira ngo ahubwo use nkaho usoza ibyo wanditse ntihongeye kubisubiramo. Tuzabisubukura ubutaha. Ndewe rero mu gusoza navuga ngo Korani ni igitabo cy'Imana cy'ukuri, cyaje gihatse ibindi bitabo byose byari byarahindahindaguye, byarangijwe. Amavanjiri ya Yesu barayangije, za Tautora za Mose barazangije, bandika ihuriro babyita Bibilose, bararyandikira, kuko ririya huriro nta ntumwa yahawe ririya huriro, ariko Korani yahawe Muhammad. Ubutaha azambwira ngo Bibilose yahawe iyihe ntumwa, kugira ngo twemere ko ari igitabo gitagatifu koko cy'Imana, cyangwa se iryo huriro ko ari ihuriro ritagatifu ryahawe iyihe ntumwa, mu gihe Korani yo yahawe Muhammad. Korani yo ni igitabo cy'Imana cy'ukuri, nababwiye ko cyari gisanzwe. Bibiliya ni igitabo kirimo amagambo y'Imana, hakabamo amagambo y'intumwa n'abahanuzi, hakabamo n'amagambo y'abantu ku giti cyayo. Nuko nguko Bibiliya imeze. Okay, hanyuma mu gusoza Bishop wadusengera.
Mana yacu, Mana ihoraho, Mana igira neza, Mana ikiranuka, turagushimira kuri uyu mugoroba, tugushimira kano kandi twari ku itangazamakuru, turagushimiye ko Ayaroni wayikoresheje kugira ngo abantu babashe kumva ubutumwa bwiza. Urakoze ku mwanya tumaranye wose, Mwami urakoze, kandi duhe umugisha, ukomeze kutwongera ubwenge n'ubumenyi kugira ngo abantu benshi bakomeze gusobanukirwa ijambo ryawe. Tujye kuva no tugenda Mwami, tuyoboye tugere mu ngo zacu amahoro, dukomeze kwindaga mu buntu bwawe, ibyo tuganya kongera guhura uzabana natwe kandi twigaragarize abatwumvise bose Mwami, kandi baho ubwenge bwo kumenya no kujonja kumenya ukuri kugira ngo bagukurikire. Ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, Mwami n'umucunguzi wacu, amen. Mwatanga address zanyu? Nditwa Bishop Utagengwa Augustine, telefoni zanjye ni 0782491477. Ndasubiramo 0782491477. Igize icyo ushaka kumbaza, kunsobanuza, ushatse ko ngusengera, icyo washaka cyose wazambaza, mba ndi free igihe cyose. Ustazi Abdul Karim Purana, nimero yanjye ni 0788468415. ushobora no kunyandikira kuri WhatsApp nakubona. Imana rero ibahugisha. Ustazi turabashimiye cyane, namwe murakoze cyane. Bishop na turabashimiye. Hanyuma reka tubwire abadukurikiye ikiganiro nakagaruka, ubundi mukomeze kugira ibihe byiza. Shalom shalom. ubuzima bw'isi ya none uyobowe n'imiyaga, abafite ikimenyetso cy'amaraso